Hello, ndabashoboje cyane, nizere ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze neza. Mpa ikaze abantu bageze hano bwa mbere, murakaza neza rwose murisanga, kandi n'abantu bahasanzwe namwe mbahaye ikaze, murakoze cyane kongera kugaruka, kandi ndabashimira ko mudahwema kubana natwe. Umuntu utarakora subscribe, ndamusaba kubanza kuyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Nk'uko bisanzwe, nitwa Nyampinga Immaculee, aba ndi umuforomokazi. Nagarutse ngo twongere tuganire. Tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'ubuzima bw'umwana. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko umubyeyi yafasha umwana watinze kuvuga akavuga. Turarebera hamwe impamvu zituma umwana atinda kuvuga, turebera hamwe n'icyo wakora kugira ngo umwana wawe avuge vuba, ndetse n'uwatinze kuvuga icyo wamukorera kugira ngo avuge. Ubundi umwana imikurire ye ukuntu imeze akura umunsi ku munsi, kandi bigenda intambwe ku ntambwe, ntabwo yihutishwa ngo asimbuke intambwe. N'iyo agize akantu asimbuka gatoya, bimugiraho ingaruka mu buzima bwe bwose. Bityo tuba tugomba kurera umwana umunsi ku munsi, nta kintu na kimwe abuze, kugira ngo arusheho gukura neza mu bwenge. Ubwo ndi kuvuga mu bwenge kubera ko ibijyanye no kuvuga ni ibintu bijyanye n'ubwenge bw'umwana. Umwana rero ikintu cya mbere ugomba kumenya, kugira ngo umwana avuge bisaba ko aba yumva. Bityo kugira ngo umwana avuge ugomba kumenya ko umwana wawe yumva. Niba ufite umwana ugomba kubanza kumenya ko yumva, kuko ibintu azavuga ni ibintu yumva. Ntabwo umwana avuga ibintu bimuvuyemo, avuga ibintu yumva buri munsi. Hanyuma rero iyo umwana atumva ntabwo ashobora kuvuga. Buriya abantu bafite ubumuga bwo kutumva ntabwo bavuga, kubera ko ntabwo baba bumva nyine ibyo abandi bantu bavuga ngo babashe kubisubiramo. Kugira ngo rero umenye ko umwana yumva, umwana iyo yumva agaragaza ibimenyetso. Kuva ku mwana w'amezi abiri kuzamura, aba atangiye kumva ku buryo ushobora kumenya niba yumva neza cyangwa atumva neza. Kugira ngo ubimenye rero uramuvugisha ukareba niba akumva. Iyo umwana akumva agaragaza ibimenyetso by'uko akumva, ushobora kuvuga ukabona arahindukiye bitewe n'amezi agezeho, cyangwa se wavuga ukabona arakanuye akweretse ikimenyetso cy'uko yumva. Iyo rero umwana atumva ukamuvugiraho ukabona ntiyumva, wanamuvugira mu gutwi ukabona nta kimenyetso na kimwe agaragaza, uba ugomba kumuvuza hakiri kare. Iyo umuvuje hakiri kare arimo gukura, baba bashobora kubikosora. Iyo badashoboye kubikosora bashobora kumuha apareye zizamufasha kumva, bityo akazabasha no kuvuga. Imwe mu mpamvu z'ingenzi ituma abana batavuga ni uko baba batumva. Hanyuma hari n'igihe aba yumva ariko atumva neza, ku buryo ibintu nyine bivuzwe byose atabyumva bitewe n'urugero rwo kumva ariho. Hari igihe usanga wenda yumva ibintu bisakuza cyane, gusa ibintu bivuze gake cyangwa se abantu bavuze gake atabumva, bityo akaba akeneye kunganirwa kugira ngo yumve ibintu byose. Hari uburyo rero kwa muganga bakoresha bagakosora icyo kibazo iyo umwana atumva. Niba ufite umwana watinze kuvuga, ubanze ugenzure icyo kintu urebe niba yumva neza, kugira ngo udakomeza guhatiriza ngo avuge kandi wenda atanumva. Hanyuma iyo umwana yumva neza, hanyuma mukamuvugisha ageraho akavuga. Ubundi kuva ku mezi atatu kugera kuzamura, umwana abagomba kumva ibintu abantu bamubwira, abagomba no kuganirizwa. Iyo ushaka ko umwana avuga vuba cyangwa se by'umukorera kugira ngo avuge vuba, icya mbere ni ukumuganiriza. Icya kabiri, uburyo bwo kumuganiriza bugomba kuba ari uburyo bwitaweho cyane, utari ukuvuga ngo ni ugupfa kuvuga. Ubundi umwana umuvugisha umureba mu maso, byibuze ukabikora buri munsi. Umuvugisha umureba mu maso kandi ugasubiramo amagambo. Akenshi iyo turimo tuvuga twebwe, kubera ko tubimenyereye, tuvuga twihuta ku buryo ashobora kutumva neza ibintu turi kuvuga ngo abe yabasha kubisubiramo. Bityo iyo ushaka ko
akumva neza umureba mu maso ukavuga witonze tirukanka kandi ugasubiramo amagambo. Ushobora kuvuga amagambo makeya, kumubwira amagambo makeya, si ngombwa kumubwira menshi, ukamubwira makeya none ukajya uyasubiramo. Iyo uyasubiramo nawe ageraho akayasubiramo. Umwana arigishwa yigishwa kuvuga. Hanyuma iyo uko umwana agenda akura nawe agenda yigana kuvuga. Uzumva ko iyo arimo avuga avuga ibintu bijyanye, agenda avuga imigemo kandi ukumva aravuga amagambo amwe ayasubiramo. Kwa kundi ya magambo yabashije gufata mu mutwe niyo akomeza gusubiramo. Iyo rero urimo umufasha kumenya kuvuga, usubiramo nawe amagambo ari kuvuga ariko ukayasubiramo nk'uko ari. Ntabwo usubiramo uko abivuga ngo ariko nawe ubisubiramo. Niba ari umuntu ahamagara akamuhamagara akoresheje umugemo umwe, uba ugomba gusubiramo imigemo yose igize izina ry'uwo muntu kugira ngo azabashe kumenya kumuvuga. Urugero, niba umwana ari guhamagara papa akavuga pa, akajya avuga pa gusa ntavuge papa, ukajya wumva asubiramo ngo pa pa pa. Icyo gihe wowe iyo ugiye kumusubiza umusubiza uvuga uti papa, kandi ukabivuga umureba mu maso, ukabivuga witonze utihuta. Iyo avuze uko agenda avuga uwo mugemo, wowe ugenda usubiramo noneho ijambo ryose ku buryo birangira amenye kuvuga. Hari abantu rero bazi ko abana ngo babana n'abandi bana aribo bamenya kuvuga vuba, ni ukubera yuko abandi bana bo baba babakoresha iyo exercice yo kuvuga. Usanga nyine bamuvugisha cyane kandi bamwitayeho, bamuvugisha bamureba. Naho abantu bakuru twe tuvuga amagambo akomeye kandi yihuta ku buryo hari n'igihe usanga tuvanga indimi. Ntabwo ari byiza ko umwana wamubwira indimi nyinshi urimo umwigisha kuvuga. Ugomba kumwigisha kuvuga mu rurimi rumwe. Hanyuma ikindi ni uko iyo umwana atangiye kuvuga imvugo ye ibiri fani, uba wumva ishimishije ku buryo abantu bashobora kwigana imvugo ye, cyane cyane b'abana batangiye kuvuga amagambo noneho baberuye, ukajya wumva afite imvugo ye yihariye, uburyo avugamo inyuguti cyangwa se avugamo imigemo ukumva butandukanye n'ubusanzwe, hanyuma nawe bikarangira uvuze nk'uko avuga. Kiriya gihe ntabwo uri kumufasha kuvuga, ahubwo uri gutuma awingira adindira akaguma aho ngaho. Iyo avuze ijambo akarivuga nabi, uba ugomba gusubiramo iryo jambo urivuga neza. Kandi inshuro zose bigusaba kugira ngo ubikore arimenye, uba ugomba kuzikoresha, ugomba kubivuga inshuro zose kugira ngo umwana abimenye. Iyo amaze kubimenya ntabwo ari ngombwa gukomeza kubisubiramo, ahubwo mujya ku bindi, kuko uba usanga umwana azi kuvuga amagambo amwe n'amwe hari andi atazi kuvuga. Umwana rero uri hagati y'ikigero cy'umwaka n'imyaka ibiri, ubundi ni we navuga ko aba atangiye kumenya kuvuga neza cyangwa se atangiye afite ubushobozi bwo kuvuga, kubera ko ubwonko bwe aho buba bugeze buba bushobora gusubiramo ibintu. Rero ugomba gukomeza kumusubiriramo amagambo atazi kuvuga. Hari igihe usanga hari ibintu atavuga ibindi akabivuga, ugomba rero gusubiramo amagambo y'ibintu atazi kuvuga ukamwasista kugeza igihe azabasha kubivuga. Iyo rero usubiramo amagambo ye agira akagira ngo niko ibintu bivugwa, noneho akajya bivuga gutyo, ukazasanga umwana avuga uburimi. Hari ibintu nyine avuga arya amagambo, hari n'amagambo atavuga, hari inyuguti atavuga, bitewe n'uko uko bamwigishije kuvuga bamusubiriragamo ibyo avuze nk'uko abivuze. Hanyuma hari abantu bazi ko inana ituma umwana atavuga, nayo reka nyigarukeho. Ubundi inana ni agatsi kaba kari munsi y'ururimi, kaba gafatanye n'ururimi. Uriya mutsi ubusanzwe iyo umwana ari mu nda uba urimo. Umwana uri mu nda ururimi rwe ruba rufashe mu kanwa hasi rwose mu kanwa ruba rufashemo neza, ntabwo ruba runyeganyega. Hanyuma uko hashira iminsi, uko agenda akura yegereza igihe cyo kuvuka, rugenda rutandukana ku buryo ruzabasha kunyeganyega akabasha kurya. Hanyuma rero hari igihe bitarangira hakagumamo ako kantu kakaguma gafashemo, kaba ari gatoya ariko kaba karufashe ku buryo rudasohoka mu kanwa ngo rujye hanze. Bityo rero umuntu agatekereza ko ruzabuza umwana kuvuga.
ntabwo inana ibuza umwana kuvuga ahubwo hari amagambo ituma atabasha kuvuga kubera ko ururimi rwe rutazamuka ngo rujye mu gisenge cy'akanwa cyangwa se rujye mu rusenge rw'akanwa. Harimo inyuguti z'inyamenyo ndetse nizo twita ingeso ngashinge. Uzasanga atabasha kuvuga ta umwana ufite inana, cyangwa se ugasanga nyine niyo na ntabwo abasha kuyivuga kuko bisaba ko ururimi rwe ruzamuka rukajya mu rusenge rw'akanwa. Niba rero umwana afite inana, ni byiza ko umujyana kwa muganga bakayikuramo, kuko uburyo bwo kuyikuramo buroroshye. Ugomba kujya kwa muganga, ku kigo nderabuzima bashobora kubikuramo, yewe no kuri poste de sante babikora, ntabwo bigoye cyane. Kugira ngo umwana azabashe kuvuga iyi nyajwi zose kandi abashe kuvuga imigemo yose iri mu rurimi ushaka ko avuga. Hanyuma rero hari igihe usanga umwana yigishwa kuvuga izindi ndimi, noneho bigatuma abantu bo mu rugo bamuvugisha ururimi rutari kavukire. Bituma umwana atinda kuvuga, bikanamugora kubivuga kubera ko ruba atari ururimi rukoreshwa cyane mu rugo. Usasanga ari nk'igice cy'abantu barukoresha atari bose, biriya bintu bigora umwana kuvuga. Niba umwana wawe yaratinze kuvuga, hitamo ururimi rumwe umuvugisha kandi ruhuriweho n'abantu bose mu rugo, ku buryo amagambo yumva ku muntu umwe ariyo yumva ku wundi, bikamworohera kuyasubiramo bitamugoye. Hanyuma rero ba bantu bafite abana batinze kuvuga, ndavuga umwana ugeze ku myaka ibiri atarabasha kuvuga byibuze amagambo yasobanura ikintu ashaka, umwana ashobora kukubwira ibintu bikeya ariko yavuga, yaba afite ikintu ashaka ukamenya icyo ari cyo akakivuga nyine. Hari abana rero bagera ku myaka ibiri batarabasha gusobanura ikintu bashaka, icyo gihe uwo mwana aba yaragize ikibazo cyo kugwingira nyine mu mikurire, ku buryo atabasha cya gice cyo kuvuga nyine cyagwingiye. Ikintu rero ugomba kumukorera cya mbere ni ukumwihanganira, ukamufasha kugira ngo arenge urwo rwego ariho. Umufasha nk'uko wari kumufasha cyangwa se wafasha umwana ukiri mutoya uri munsi y'umwaka, uko ubigenza uramuvugisha. Hari igihe abantu bamwihorera kubera ko atavuga, bakamwihorera gusa abantu bajya bamuvugisha, ariko ubundi uramuvugisha kandi ukajya umuvugisha kenshi gashoboka. Noneho iyo umuvugisha uvuga amagambo make kandi ukayasubiramo inshuro nyinshi, ukanavuga amagambo yoroshye adakomeye atarimo hari igihe usanga ururimi uri kubwira umwana rurimo amagambo akomeye cyane asaba pronunciation nini cyangwa se asaba ibintu byinshi cyane kugira ngo umuntu avuge. Ugomba kubwira umwana amagambo yoroshye kandi ashobora gusubiramo. Uko agenda abivuga akora uwo mwitozo wo kuvuga, niko n'ibindi n'andi magambo ubona agenda ayamenya. Numva rero ari ibintu navuga ku bijyanye no gutinda kuvuga k'umwana. Umwana iyo atinze kuvuga, iyo adafite ikibazo cyo kuba atumva neza, ibindi yumva neza agatinda, kiba ari ikibazo cy'abantu bamurera. Muba mugomba rero kumuvugisha muri rusange. Ndumva ari ibintu navuga kuri iyi ngingo yo gutinda kuvuga k'umwana. Ariko ufite inyunganizi cyangwa se icyo ushaka kutubwira kuri iyi ngingo, watwandikira muri comment zanyu ni ingenzi rwose, mujye muziduha. Hanyuma ufite n'ikibazo cy'umwihariko, wanyandikira kuri WhatsApp namba 0788078544. Iyi ni nimero ya WhatsApp, ntabwo ari nimero yo guhamagara. Hanyuma ukore share kuri iki kiganiro kigere kure, kandi ukore na like, ukore na subscribe niba utarayikoze. Ndabashimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.